Dr. Frank Habineza Green Party aremewe. Hanyuma Mpayimana Philippe ku bakandida bigenga aremewe. Abandi bose. Nk'icyenda bose dore abangaba mvivuye nibo bemewe. Ariko iyi message ndayigenera babiri mvuze bwa nyuma. Frank na aribo Frank Habineza Mpayimana. Na Mpayimana. Igihe ntari mujye mwihangana mba ndi mu nshingano nk'izi zikomeye zindi kuko iki gihugu tuzakibamo tukirwaniriye inyungu zose z'igihugu nizo ziza mbere kizarerwemo solutions n'abandi bose basigaye wabonye ukuntu barwaniye intebe ya perezida w'imihanda kugeza ubu ngubu se hari nigeze mva nababwiye muyijyeho nubu baracyarwana bana baje ni yabo bana nazibaje byaranze ntabwo ugomba kuba ukiri umuntu usanzwe muri mind yawe utekereza kuba perezida wa Repubulika y'u Rwanda yewe nuwana perezida w'imihanda wapi ntabwo ugomba kuba uri umuntu ugize ute usanzwe bityo rinda Sekikubo Fred yatubeshye ko hari ibintu bitiri biri guturika biri natogotera mu rutirigongo twashyizeho icyumvirizo byanga gutogota ubwo rero barafinda mu bivuze reka nongere nkwifurize ibihe byiza wowe wakanze subscribe kuri Rwema Solutions ukaba uherereye mu Rwanda se cyangwa ukabuherereye hanze yarwo ikamwifurize amahoro y'Imana mwibusa rero kugira ngo ukande subscribe nyamuneka kandi butarayikanda kugira ngo ibiganiro byacu bijye bikugeraho umunsi ku munsi ntibagiwe abantu bumva ururimi rw'ikinyarwanda ikirundi ndetse n'igifumbira bakaba naruvuga urwo rurimi reka mbifurize ibihe byiza ndigwa ikaze rero of course nitwa Berton Sam inirirwe Rwema Solutions aba nongiye kwakira Rwema kuri kamera za Rwema Solutions wiriwe neza wiriwe neza sa mahoro y'Imana bane nawe eh nawe kandi muharane nsi myinshi myinshi iracyari na myinshi mo gake ariko si myinshi cyane ibyari bimpugije biri kugera ku musozo aho sinzi impamvu bari kundekarama cyane sinabasigiye arinera ngo baragushaka bamwe ngo nagiye ngo ribu yarantwaye eka cyane ko abantu baransetsa rwose ko mbona uko banyifuriza gufungwa hanyuma nabasigira narine ntibamushaka barashaka iki muri make barashaka iki reka wumve comment hano nsomye mu kanya ndimo kuza niruka fite agenda ko iremereye uyu munsi ndataha nka saa munani z'ijoro urumva ndabananiwe cyane ndasimbutse kugira ngo tugire ikintu dukora ku by'aya matora abanyari danje uribuka ikiganiro nakoze nkagiha titre ngo ibyaba bakandida nzaba mbarirwa nzambarirwa ibyaba bakandida twagikoze ryari haryara acimo iminsi itarenze nk'itatu barimo batanga amakandidatire byo byose waburaga iminsi mike ngo ngo hashize iminsi itatu warasaze ndavuga hashize iminsi ebura ni itatu nshobora kuba nyigize mikeya nyigize mike cyane acimo iminsi ati iki rero nagize ntya hari kuri hashize icyumweru iminsi irindwi nzaba mbarirwa ibyaba bakandida niko titre ikiganiro nakise sibyo ubwo nabonaga amabara bari gukora muri komisiyo y'igihugu y'amatora hariya mu Kiyovu nibwo nanditse iyi title nti nzaba mbarirwa ibyaba bakandida baraje barantuka
sinabahaye urutonde rw'abantu batazibona kuri lisi y'agateganyo ubundi abo bantu rero batukaje barambwira ngo ndibuka icyo benshi bahuriyeho barambwiye ngo gutanga ibyangombwa ngo birakomeza basa nk'abagukosora barankosora koko nibyo birakomeza ariko iki cy'imikono cyo vuga ngo ni kondisiyo sine kwa none byarangiye urya munsi ahubwo ari none se icy'imikono ubu batanga ibindi byose nta kibazo nuhise imikono barayikura kosa mugari kundi n'igihe babahaye cyarangiye Paul Kagame aremewe urumva ku rutonde rw'abemewe aremewe ariko hasigaye ikibazo kimwe kitarakemuka ariko kitamureba kitafite icyo cyangije kuri kandidatire imitungo baracyayikemanga rwose azagire rimwe atubwire ati rwose abo babikritika cyangwa natwihorere nyine ariko ibintu byo gukomeza babirisha ubundi agira gutya bagasakuza akazaza rimwe akatubwira ijambo rimwe tukumva abantu bakomeza gukemanga imitungo ye ayishaka bari kumwe uwo yawibye se ko tutarumva amanika agatuki ati imitungo yanjye arayitwaye sibyo urabizi yuko muri kondisiyo 16 bagomba kuzuza hiyongeraho ya 14 yo kuba baramenyesheje inzego bireba imitungo bafite noneho mu gihe bitari no mu nshingano zacu ugasanga bamwe bari gukora urutonde rw'imitungo ya perezida kuki mudashaka iyanyu imitungo ya perezida muyishaka wiki izo ni impamvu ariko abaperezida ubona tutaragowe izo se ni impamvu bari gushaka kugira ngo Dr. Frank Habineza Green Party aremewe hanyuma Mpayimana Philippe ku bakandida bigenga aremewe abandi bose nk'icyenda bose dore abangaba mvivuye nibo bemewe ariko iyi message ndayigenera babiri mvuze bwa nyuma Frank Habineza na Mpayimana sha Frank uziko yigeze no kuba bosi wanjye kera hari ikigo yayoboraga kijyanye n'ibintu by'ibidukikije nakoraga yo consultance mu bijyanye na IT kubamenyera network z'ama computer zabo niba zikora neza bihujejwe na internet ku rwego twariho icyo gihe ni kera ntabwo mbyibuka ariko ni imbere ya 2010 gutyo niba ari byari NBDF ntabwo hari harimo ngo Nile Basin hari harimo umugezi wa Nile byanze ikibaya cy'uruzi rwa Nile n'ibindi bintu ntari kwibuka ariko niwe wari ukuriye icyo kintu muri Afurika nuko rero mbona yo consultance yampembagana neza ariko nibiri bumbuze kumugenera iyi message we na mugenzi we Mpayimana nde Filipo Mpayimana Filipo nta mpamvu dufite zo gutora fotokopi kandi dufite kandi tugifite original yacu ikihari ibindi byose batazadusiga batazadutwarira amajwi sibyo batazagira gute batazadutwarira amajwi nta mpamvu dufite yo gutora amafotokopi kandi tugifite original that is my message copyright Rwema Solutions president w'imihanda aremewe nta mpamvu yari yego yo gutora fotokopi kandi original tugifite original nibabe boro batworoheye rwose sibyo nabonye bagitangaza urutonde rw'abakandida bemewe by'agateganyo muri komenti nasomaga ngo bati erega original niwe dushaka abandi niwe bicaye hari ababajwe na barafinda teo barafinda we
rekambazeho abangaba rekambazeho urutonde rwabo duhereye kuri Barafinda Sekikubo Fred yatubeshye ko hari ibintu bitiri biri guturika binatugutera mu rutirigongo twashyizeho icyumvirizo byanga gutogota ubwo rero Barafinda mu bivuzo hanyuma nkurikijeho uyu nindera uyu ni Habimana Thomas uziko nabanje kugira ngo ni Ndahimana niba ari Nahimana nibaza se uyu muntu yageze kuri uru rutonde gute Habimana Thomas nawe ni mu bivuzo hanyuma tugeze kuri Banda oya nikurikiza uko nawe bipanze okay tugeze kuri Diane Rwigara sinzi irindi zina bamwita ngo nishimirwe kera numvaga avuga shima none hano nshimye imana Rwigara nshimye imana Diane nawe uyu nguyu we turamutindaho gakeya kuko abantu benshi bari bashyize mu majwi ye tubonye umugore utuyobora yiyanitse ku mihanda urumva narinzi ko abana b'abakire baba barize n'amashuri bazi n'ubwenge gupanga yerekanye ko mu mutwe harimo zero kabisa urumva usibye gusa vuga ngo sauf preuve du contraire kandi yitonde naza kwisobanura kuri ibi bintu kuko ashobora kongera kambara ibikomo ya mitari kubera yuko abantu turi kubahamagara twababaza batereka ko uwo muntu ntabwo twigeze tumusinyira ntabwo tumuzi kuzi kuri ku bintu cy'ikintu cy'imikono urutonde hariho izina ry'umuntu amazina yombi nimero ya telefone iyiranga muntu hamwe bikanga guhura izi nimero ziranga muntu zikanga kubaho ahubwo hari ikintu ndibuze kubaza buri ahantu ageze confusion aho hantu kuko byagaragaye turebe muri byangombwa 14 bisabwa icya 13 yaravuze ngo icyo gyewe ntikindeba icya 14 ati gyewe icyo ntikindeba 13 ati biruzuye neza byose icyemezo kigaragaza ko umuntu yakatiwe cyangwa atakatiwe n'inkiko iki cyangombwa kiba ku irembo kandi buri muntu wese ufite imyaka 16 atiriwe ajya no ku irembo yibereye mu rugo rwe yakibona icye cyemezo ikintu kigaragaza ko utakatiwe n'inkiko cyangwa ko wakatiwe aho kujya ku irembo ngo bakimuhe kandi we yazanye urubanza kopi y'urubanza kandi ubye ikigaragaza umuntu ukuntu yabanye n'abanyamategeko yakaba ibyo bintu ukuntu yari afite abavoka ishyirahamwe ry'abavoka wabonye ikosa rikomeye abantu bakora kwishora mu bintu bayirengagije kuza gukonsulta serivisi za Rwema Solutions ngo nca amafaranga menshi ngo 172,000 ariko njye nkugira inama dosiye yawe ikaba yuzuye yaba ituzuye nabyo nkabikubwira harabura iki kandi iyo ikintu kibuze dore ko babigenza urumva ubuse kandi 172,000 nawe yarabibuze asanga yarabibuze reka nawe amenye ku buryo njyewe mu mwanya w'icyemezo cyerekana ko nakatiwe cyangwa ntakatiwe n'inkiko nshyiramo kopi y'urubanza uzi ko ari we wakoze amabara kurusha abandi bose aho kubura nibajije wenda umbwireho ibyo ari byo byose ku ruhande yarabizi yarafite uburyo ajya kugishaka ntabwo bigoranye ariko se ko twabonaga bajya gutanga ibyo bisabwa bagafata n'umwanya wo kubigenzura kandi kugaruka ku ruhande rw'abakiraga izo kandidatire ko bagenzuraga ntibabonaga ko hari ikintu yatanze kitari mu byo bamusabye bamubwire bamuhamahirwe ngo bamuhamahirwe yo gukomeza imigendekere myiza y'amatora kuki babiretse bagafata kopi ku munsi wa rutaragera munsi w'iki munsi wo kuvuga wo kubisuzuma no kubitangaza hari ejo ku itariki 6 buri kintu n'umwanya wacyo reka amategeko
inshingano mu mirimo nshinganwa z'abakandida bifuza kujya ku mwanya wa kuri liste y'abakandida baziyamamariza perezida wa Repubulika mu mirimo nshinganwa bashinzwe ni ukuzuza ibisabwa twebwe umunwa wacu ni uwo gutera comment no gusesengura icyabaye sibyo ni gute ubona ku irembo nta mayinite ufite yakanda ngo we are accessing iki cyangombwa ku irembo ko kiriho kandi ko amategeko n'amabwiriza nyine bikurikizwa kugira ngo gisohoke hanyuma ugaterura kopi y'urubanza akaba ari yushyira ese umuntu aburana urubanza rumwe gusa niba wenda twire duhumirije tukemera kopi y'urubanza nitwakeka ko haba hari n'izindi kopi zitaje kuretanze urubanza yego ariko none perezida ra upfo sakantu kamwe mu mwanya w'icyemezo cy'ubwene gihugu nyarwanda bw'inkomoko gisabwa n'amabwiriza ya NEC yashyizemo attestation de naissance umunyarwanda itegeko nshinga rimwemerera kugira ubwene gihugu bwinshi sibyo hanyuma kugira ubwene gihugu nyarwanda by'inkomoko ni condition sine qua non kugira ngo uje kuri uyu mwanya wa perezida wa Repubulika none barakubwiye ngo zana icyemezo cyuko ufite ubwene gihugu nyarwanda bw'inkomoko wigira ku irembo hahanda atagiye mbere ajya kuzana icyemezo yigira ku irembo azana attestation de naissance urumva kandi iki ngiki cyo gitangwa n'urwego rw'igihugu rushinzwe abinjira n'abasohoka se ajya ku irembo akabizanira rimwe abana ba Rwigara bose turabazi bamwe birazwi ko bafite ubwenegihugu bw'ibindi bihugu ubwo turaza kuki kukijyanye no kuba wararetse kwerekana ko ufite ubwenegihugu bw'inkomoko nyarwanda bijyana no kureka ubundi wari ufite ubwo yabwubarayeho rero ubundi bwenegihugu none se natowe nkabitakaza nkabibura byombi yaratandaraje yafatanyeho ibi ntibikora ibikora rero ibi natujuje ikindi nikihera ndabona ku mikono bimeze bite ntiturahagera ku bijyanye n'imikono ntabwo yagiye yuzuza abantu 12 condition sine qua non muri buri karere se bose basi yagezeyo ariko 12 yanga kuza ntabwo ibuka nkemanga urutonde rw'abantu 900 na kandi kuko byagaragaye utanga benshi kukuzi neza kwanza ko harimo nyina ba fake ko bagenzuye kwera maze ukibwira yuko aba fake hari tuzagenzura tubavanamo hakaza gusigara bazima njyewe ngeze kuri 3 ba fake amahirwe agira ntabwo ari nge wabigenzuye njyewe ngeze kuri 3 ba fake umuntu umwe nagira ngo nukwibesha ko ari ibintu bisanzwe maze wa kabiri nkagira ngo ni coincidence ariko wa gatatu mbambona yuko ari an act premeditate ubwo urutonde rw'abantu 900 na rwose nkahita nduhera tehereza hehe mu bigore urumva hanyuma ubwo urutonde ntirugeze mu bigore tegereza wumve kuri liste yitorwa rero aba bantu 12 barabuze banabuza ababonetse indangamuntu mu turere nizahura n'amazina muri Kamonyi muri Gasabo sibyo muri Gatsibo i Musanze Nyagatare Burera Nyabihu na Kayonza ntaho ibyo bidahagije rero kuri liste z'abamushyigikiye nanone mu turere twa Huye na Gisagara indangamuntu bo ntizibaho urakanda nimero z'irangamuntu bashyizeho washyira muri system ya NIDA igahita ivuga ngo this ID number doesn't exist ntarero
urumva bivuga ko aribo banaziyadikiraga rero hanagaragaye kandi zimwe mu nimero ziranga muntu noneho zo zidahuye n'amazina ya banyiraza ukazishyira mu hagitaza abana barerwe masolutions Diane rero mukanya liste urutonde rwawe turwohereje he mu bigori nawe mu misigati ni mu bishangara sibyo nawe mu misigati hanyuma ubutukurikijeho ndera kuri banda niwe wanyumije noneho mbanda ntabwo turamugeraho kurikiza neza urutonde uko uko rwubatse urumva tukurikize neza uru rutonde tugeze kuri Mbanda Jean nibyo Mbanda Jean umufilozofe aka kantu y'ingeso turayihuje so kubera yuko tubihuje bimwe tubihuriraho wowe jya mu bishokora ni weza ahubwo tutaramuvaho ngo Mbanda we urumva yasinyishije Kigali gusa ntashaka kwikoza ese wagize ngo nabuze ibyo mukritika navuze ngo kubera ikintu cyanyumije hari ibyo duhuza kandi nkubwire kimwe mu bintu duhuza nkishyira imihanda kuba abantu bari kujya kwiyamamariza umwanya udahari bari kujya kwiyamamaza ku mwanya wa perezida wa repubulika kandi ataravuyeho aracyariyo iki nanjye Mbanda duhuza yavuze baramubajije ngo none utanze kandidatire ushaka iki kandi twigeze kubivugaho mu kiganiro cy'ubushize tugende kuri bano bantu basebye u Rwanda nkubaza impamvu ubundi babareka bakaza bagatanga kandidatire bakabareka wambwiye ko ni ukugira ngo mbese bibi gihamye cy'uko ibintu ari demokarasi urumva nta badakumira kuko iyo hagira abantu bakumira kiyamamaza perezida wenyine reka mvuge byari kuba bibaye umva urwitwaza kunyerereza kandi nshobora kwigenda uwitwa Hakizimana Inosa uyu we sinamuzi sibyo uyu najye mu rubingo mu rubingo hanyuma nshimira cyane uyu mama mu bwitonzi n'ubushishozi yagize yagiye adekarara akantu ku kandi urumva akantu ku kandi ka buri mukandida gusa ibintu byantunguye kugeza ubu ngubu ni ukuntu abantu bitiranya mu gusinyisha imikono kandi ari akantu koroshye wumva n'abariya abana banjye bato b'imyaka itandatu babikubwira kugira ngo imikono yuzure mu karere 12 sibyo iyindi watoragura iyo ubonye yose bipfa kuzura 600 ariko imikono 12 muri buri karere ni kondisiyo nanone iri sine kwa none vuga ngo sine kwa none ubanza kureba niba uyu muntu afite irangamuntu that is number 1 checklist akayiguha ukareba kwiranga muntu ari original immediately ukareba nibiranga muntu aguhaye ariyo mu karere ugiye gusaba umukono no butayari wahageze wagiye kuyisaba se ampayiranga muntu yo mu karere ka Gatsibo ubwo bitubireba byanditseho akarere n'umurenge sindiyo hanyuma wasanga atari yo muri Gatsibo witujugunya mu bishanga akajyana nayo nta bintu by'imikino ahita ajyana n'irangamuntu ye hehe mu bishanga undi akaza wareba twicaye muri Gatsibo kandi uragenda uvivura karere ku kandi irangamuntu yawe bari ku murongo hariya bazi imbere yawe irangamuntu yawe wareba wasanga karere Nyagatare kandi uri hehe muri Gatsibo ujugunya mu bisashanga ajyana nayo undi ni Gatsibo okay ntabwo birangiye hano turi kujugunya mu bishanga uhita umureba ku rutonde
rw'abazatora bemerewe gutora ubwo arabo batanaruriho yego kubera imiziro imwe n'imwe wasanga ari ku rutonde rw'abemerewe gutora ukareba ko azatorera hehe nanone kandi muri karere ka Gatsibo n'ibi byaba byuzuye ntubyizere kuko numara gutirimuka bashobora guhita biyimura he kuri liste kuko n'ugukanda kanyenyeri ijana na 69 ugashyiraho akadirishya ugahita wiyimura nta modo passe binagusabye kunyumva ndagukumva cyane ariko byibura nyine ujya gutondeka babandi 900 ako kantu wadutaho gake ukazarenzaho uvuga ngo hari abazahita biyimura hehe kuri liste ariko at least warebye ko uyu muntu azatorera muri ako karere wasanga zatorera iririma harya twabataga mu bishanga abiririma mu bisogoro bavu bakajyana nayo nano urumva ikindi reba ibyo birahagije kubiranga muntu ariho yayifatiye na wahari kandi ari no kuri listi yitora muri ako karere cyagatatu nyine nukuba uri kuri listi yitora kandi muri ako karere kuko ushobora kuba uri uwigatsibo niranga muntu warayifatiye igatsibo ariko utari kuri listi yitora ku mpamvu zimwe cyangwa izindi sibyo yego naho ibyo si byabananiye wowe urashaka kuba perezida wa Repubulika ukiri umuntu usanzwe wabonye ukuntu barwaniye intebe ya perezida w'imihanda kugeza ubu ngubu se hari sinigeze mva nababwiye muyijyeho n'ubu baracyarwana bana baje niyabo bana nazi baje byaranze ntabwo ugomba kuba ukiri umuntu usanzwe muri mind yawe utekereza kuba perezida wa Repubulika y'u Rwanda yewe nuwa na perezida w'imihanda wapi ntabwo ugomba kuba uri umuntu ugize ute usanzwe bityo rero aba bouncer babiri cyangwa batatu ntibaguhindura umuntu udasanzwe ukwiriye kugira ari urutonde rw'abajyanama harimo abo mu mategeko kuko ubarebye nabi iyi mikono n'irangamuntu bitahuye n'abandi bari kubyihakana byahinduka inyandiko mpimbano bikaba n'ibimenyetso ntashidikanywaho bituma dukeka ko yakoze icyaha cy'inyandiko mpimbano no kuzikoresha ibyo bikitwa insubiracyaha kuko nanone yabifungiye ubushize ukwiriye kugira team irimo abajyanama muri bo harimo abaroyas abanyamategeko abanyamafaranga harimo abaganga sibyo n'abashinzwe imirire yawe ubwo si bane kongeraho wa gatanu abashinzwe sekirite bariya babawunsa rwose sinzi niba byakora kuri team ingana ityo urumva nabandi rero bashinzwe protokole urumva abakarindwi ndabazigana ugomba kugira timu y'abantu barindwi byibura batandukanye ubwo navugaga barekana bo mbavuge abakanishi ba engineers batandukanye abakanika imodoka mugendamo itari imwe nayo kawe nanjye sinagenda mu modoka imwe nanjye mba mfite abantu bamerekeje na perezida w'imihanda sibyo ba engineers bakanika buri gikoresho aba engineers ntabwo ari ab'imodoka gusa za computer n'amatelefone mufite anytime bakoherezamo virus cyber security ku mukandida perezida ni ikintu cy'ingenzi urumva rero akeneye ba IT engineers ntabwo aba perezida ujya gukoresha telefone mu mujyi abafite hardware ubumenyi muri hardware na software sibyo na security y'ibyo bikoresho na networking yapi iyo team igomba kuba yuzuye abantu b'uburyo burindwi bangana gutyo minimum sibyo
none bari kuza ngo n'ababounce babiri abandi bakaza bambaye makabutura muri komisiyo y'igihugu y'amatora ukaza wambaye kuri ukavuga ngo uri bwibone ku rutonde mara uranye nyota rigeze banamubona kuko na aya sibya uyu muntu yanditse comment nari ndamenyabije amaso ku kuri channel ngo muzehe rwema urarera ngo nibyo ariko gusa uyu mwana w'umukobwa uzanye imihanda buretse baraza kumuha nyina mwanure vuba bataramucanga warugize neza ariko nawe imihanda urayizi si cyo gihe igihe nyacyo ni iki niryari gihe niryari nakuzanya ha baranga batirikareka tijugunya mu bigore batiterera mu bigore ajye kurya imisigati urumva igihe nyacyo ni iki bari kubabwira ngo bashyingirwe bafite 18 none nitabazana icyo gihe se bagahita babona abagabo baragera mu rugo batazi uko bimeze reka tuba training guhera nonaha erega mwese nta wuzi igihe nange ngera imihanda bwa mbere uko byari bimeze urabona ari kugira views 200,000 to 300,000 nubwo izi zidahemberwa batangira guhemba views 1,000 ariko nge nagiraga views 2 imana harimo imwe yanjye views 2 ubyo kigari iki ni video yose nyine ni views 2 harimo n'imwe yanjye igihe nyacyo ni ikihe ni mutubwire umuntu utangiriye kuri views 300,000 to 250,000 ashobora kugereza ejo akagira 1,000 kandi si ese mufite garanti ko nzahora niko babibona ariko uko nabonye bakomeye kugira ngo azatangire kwitoza ntagihari nubwo ntanka ivunika ngo yige gucumbagira bigahita byikora urya ntanka ivunika ngo yige gucumbagira bihita byikora ariko yatangiye akitoza hakiri kare iyo mihanda bakamutera iyo mijugujugu ngo baramuhanye kandi bari kumwe urumva ikindi kintu nabonye ku rutonde nabonye urutonde hehe mana yanjye rw'abadepite noneho nabonye urutonde rw'abadepite kubigenga hajeho umwe wenyine urutonde rw'abakandida bigenga hajeho umwe reka ndufungure ndugusomere tumubwire abantu ariko se ibyageze imihanda kariri buse hari umutarabibona ariko nk'abakunda Rwema Solutions yonyine ko ariho ngo bazajya basanga ibintu naba mbahohoteye ariko ibintu byo gutogotera mu rutirigongo byanze twateye icyumvirizo yapfubye neza tugerageza kubireyanima biranga byanga gutogota perezida nyaperezida rwose byanze umutogoto wimuyeho watogoteraga se wasanga byagiye mu birenge byanze aho biri gutogotera ubu ngubu simpasi sibyo urutonde kwari nyinshi sha urya na neki ntabwo yatangaje ibintu byose muri uriya mwanya wari muto kweri urumva urutonde ni runini rutandukanye umva urwa mbere sibyo ni urw'abakandida bigenga urumva abakandida depite bigenga heme ndasoma uyu bemeye gusa sibyo uyu bemeye n'umugabo yitwa Janvier Nsengiyumva inyandiko ziherekeza kandidatire zose yarazujuje imikono y'abantu 600 bujuje ibisabwa arayifite urumva afite n'icyemezo cya komisiyo nta comment
aremewe sibyo aremewe kabiri hanyuma inyuma ye hari abandi batanze kandidatire 26 ku mwanya w'abakandida bagira gute bigenga amazina yabo yashaka mbwire nyamuheni box comment ziriho bahuriraho ntibujuje mikono 12 600 banze kuzura nta myirondoro ibintu benshi barabihuje rwose comment muri comment 12 ba buri karere nibyo bari biri kuza cyane ku mikono y'abantu 600 benshi nibyo biri kunanirana kuzura uru ni urutonde rw'abagira gute kwa depute bigenga kwa kandida bigenga mfite n'urutonde hano rw'abakandida depute bahagarariye urubyiruko urumva abemewe n'abatemewe abarukeneye ndarufite mfite urutonde hano rw'abakandida depute b'imitwe ya politiki guhera kuri FPR sibyo sha namenye n'ubwoko bwa kamashaka ngiye kukubwira njyewe narinze amashaka atatu gusa ane nzi amashaka ne ubundi president raje nkuru rutonde bumve ubwo mahita mumenya yo ntaze FPR nk'umuryango byo bitari n'ishyaka peri PSD urumva narinzi niri rya franka green party kosani ngenaje bwo narinza atatu green party PSD na FPR bwa ko ntago bwo nari peri ntayo waruze aya peri ndaje guheriza green party abakandida depute b'imitwe ya politique sibyo abakandida depute ku mwanya w'abagore sibyo n'abakandida depute sibyo ku rubyiruko n'abakandida depute ku bahagarariye abafite ababana n'ubumuga cyangwa ntabwo nzi ukuntu ibintu babivuga abana n'ubumuga cyangwa bafite ubumuga oya ababana n'ubumuga nibyo mbonye comment hano ngo Thomas Habimana ngo azigusubiza neza ubwo Oscar Kim ngo yahabyiye ahamagara guhera kuri babarafinda mu gitondo mu kiganiro use kumenya gusubiza neza utazi kuzuza ibisabwa bimaze iki abantu bajya bavuga ngo akamaro ubwenge ntacyo bumaze nyamara abamuri kimbere yuko afungwa habura gatoya yaratwitinze iyo ni nayo twita ya nyuma heruka ubwenge buzu ubwenge amaze kujya mu maboko ataraye yatangiye gusaba imbabazi kibi byaheruka kwandika ubwenge ni ngombwa muri buri gikorwa cyose ugiye gukora teka mamagezi vuze ngo ikibwo shyira mu bwenge urakoze cyane vuze ko iwanyu muturanye n'abantu bakomoka hariya haruguru sibyo mu majyaruguru yarwo kindi ni iki navuga kuri aba bakandidara sinakubwiye ngo nzaba mbarirwa ibyabo none nkaba mbuze n'ubimbarira nkaba ndi kwirwariza kaba uri kubyibarira nkaba ndi kwirwariza reka mvuge ngo mbere yo kujya kwiyamamariza umwanya uwo ari wo wose urenze ibyo ku karere sibyo kuko abantu bo ku karere ni abantu nkatwe ni abantu basanzwe igihe wagiye mu bantu badasanzwe ku rwego rurenze rwa karere ujye ubanza ufate telefone uti halo de Rwema solutions yes ndashaka kubukinga appointment kanda akanyenyeri wohereza 177 mwere kuko bikora hanyuma nkubwire nguhe ubujyana igihe tuzamarana nicyugura kuko ushobora no kuzana ikibazo kikurenze kidafite n'igisubizo in recent time ese nk'umuntu ushaka kwiyamamaza ntabwo wibuka tunenga ibya wa wundi uvuga ngo turatugabane nawe yanze kuza ngo mugire inama
kubijyanye no kubona ihanagura busenga na wa mugore wundi wabiciye bigacika bose babuze iki ihanagura busenga kandi ari akantu koroshye cyane kubona kugira ngo ukabone n'icyemezo cy'urukiko kandi icyo cyemezo cy'urukiko kugira ngo uzikibone hari ibyo ubanza kuzuza ubu ngo bazabyuzuza rero nyuma y'urubanza sawa nababwira ngo sawa barangiza bakagaruka barira hey ngo wa wundi ugira umujinya w'ubusa w'ijwi rya Amerika ngo naze ngo bamubwire ngo leta ngo yabangiye kubaha icyangombwa none se ababwira bo nibareba ibisabwa ku itegeko riri clear bagasanga ntibyuzuye bari bubongereye ntacyo bongeraho mbere yo kuhamagara abagira umujinya w'ubusa banza uhamagara ibyibura ni Rwema Solutions kandi nawe ntibizakora uzabanza wishyura iyo time muri bumarane akugira inama agusuzumire kubwira iti ibi birakora ntabwo cyangwa ibi bikora sibyo ko rero nsoza ndumva nta n'ikindi kinshi cyo kuvuga ejo bundi ubu bahawe amasaha makeya kuzageza sinzi yindi deadline bahawe ariko uzi yuko bavuze ikimikono we ntiyirwa asunutse tuzuko anaranabizi kuko ibintu byo by'imikono byarangiranye n'itariki ya 30 z'ukwezi kwa kangahe kwa gatanu ubwo mu byabuze n'ubuzi ko harimo imikono ubwo ibyo kujurira nta bihari komeza imanukira mu bigori n'ukumanuka ugana ahantu nakohereje sibyo noneho rero niba ikibazo cy'imikono kitakurebaga rero ibindi byo komeza noneho kugeza deadline iyo baguhaye hanyuma ujurire turebe ku rutonde ntakuka ariko ntiriwe nsubiramo ikiganiro nk'iki kuri 14 abazibona ku rutonde ntakuka message iracyari yayindi mwidutobera amajwi ntabwo tuzatora fotokopi tugifite iki original point 3 Full stop. Ntacyo kurenzaho nibyo tuzagumana original igihe cyose tukiyibona nimubona idahari nta original dufite muzagaruka nabwo turebe ko dawe tuzongera tugenzura ibisabwa sibyo kuko bishobora kutemera aba batatu rero kugeza ku rutonde rw'agateganyo turabemeye natwe kwarerwema solutions tubashyize hariya ariko aba babiri mwidutobera amajwi mushatse mube mugiye mu cyumba sibyo bagiye ku ruhande bagiye mu cyumba hanyuma ku ntebe tuhafite original photocopy mu cyumba nibyo ngibyo mukande kuri subscribe barirwema solutions mukande like hanyuma kandi mugire mute mukore share kuko tuzatorera ku mihanda hose ku isi yose ahantu hari umunyarwanda ujuje imyaka yo gutora 18 kugira ngo imyaka ibe yuzuye ufata umwaka turimo uyu munsi ugakuramo uwo wavutsemo ugahita ubona imyaka ufite iyo biwanye na 10 hihatitawe ku kwezi ipfo kubona umubare 18 fata uyu mwaka turimo 2010 2024 sibyo ukuremo uwo wavutsemo sibyo 2024 gukuramo uwo wavutsemo ni ukuvuga turahera ku bantu bose bavutse muri 2006 kumanuriyo ni benshi cyane badafite imiziro erega yukanzura mubare tubibona kuri kuririza uhita ubibona rwose birakubwira he wowe buretse bugiye mu bishanga iyo turacyakubonaho ibishokoro ubugiye hirya yego nibyo inkoko niyo ngoma 14 z'ukwa 7 kuri diaspora nyarwanda
hanyuma 15 z'ukwa karindwi n'abanyarwanda bari mu gihugu tuzaba twabukereye mbaza ibyo tuzambara hanyuma noneho kuri 16 amajwi tuzayabarura uzi ikintu ntabonye hari umuntu wari muri gereza ngo umuyobozi mukuru w'umubavu ngo nawe yari yamamaje ariko kwatigeze abona nika ku rutonde se wa munsi wageze ataragera kuri neke siko bimeze kuko abantu bose bahageze twarababonye ariko umuntu ava amageragera akaza kuri neke ntabwo byashoboka uriya yagarukiye mu miduha sibyo ko uriya rugendo rwanza ari rurerure cyane turabashimiye turabakunda igihe ntari mujye mwihangana mba ndi mu nshingano nk'izi zikomeye zindi kuko iki gihugu tuzakibamo tukirwaniriye inyungu zose z'igihugu nizo ziza mbere yizarerwema solutions n'abandi bose basigaye mugira umunsi mwiza aho bukeye twe hano burije bora no buri kwira yego burije already tari bwo iyo byarenze saa 6 bwo babwije babwije sibyo hanyuma abo bwije rero nabo turamuke turote imana kandi turara haryana kuko hataryana harara umwanzi bariya bukeye nabo muzinduke kare umurimo nuwa kare mugende muhige muhahe muronke bye bye.